umuco nyarwanda wagiye ugaragaza umugore nk'umunyantegenye maze akaba yatsina ngufi mu kinyarwanda bavuga ko ari icibgaho urukomo uku gushyira hasi umugore byagendanaga no kwimika umugabo akumva ko ari we shingiro ry'umuryango ndetse ko atabayeho nta kimuryango wageraho maze umugore akandamizwa ahezwa mu gikari abo kubyara no kurera ndetse bikamuviramo ihohoterwa rishingiye ku gitsina baturuvuza umugore ruvuga umuhoro abandi bakikiriza bati nta nkoko kazibika isaki ihari n'iyindi migani myinshi yacibwaga n'abanyarwanda igaragaza ko nta jambo rizima cyangwa igitekerezo abagore bagira umugore agakubitwa umugore agahezwa ku mutungo nawe ugasanga ihohoterwa rifashe nk'ubuzima busanzwe nyine barihanganaga bamara kwihanganima byamara gukurenga kubona ko bimaze gukurenga kujya kugisha inama ubuyobozi bukwegereye urumva arasenyeye usanga we yarinjiye genda kumeza nyine ndateragira n'ubu ngo ntabwo tubana we yarinjiye afite umugore babana nawe ugende mu macumbi na nimba mvutse ni aka karema ntikagurishwa ashaka kugira ngo awugurishe akaranyirukankana n'icyuma nkarara mu baturage n'abaturage barabizi nahoraga mu manza akariko kose akakantwara akantwara isuka akantwara akavomesha mvomesha akantwara n'icyo n'isafura ntekamo byose akikura akajyana akagurisha ubwo ngubwo simbe nagira akantu mu rugo simbe nagira agatungo ntunze byose akajyana kandi ubona dufitanye abana yakagombye kumfasha ko twababyaranye iri hohoterwa ntiryasize akarere ka Nyaruguru ko mu majyepfo y'u Rwanda gusa nyuma yo kubona ko mu karere ka Nyaruguru hari ibyo bibazo by'ihohoterwa rishingiye ku gitsina HPA Health Poverty Action kunaribonye isanganywe mu guhangana n'ibibazo byugarije umuryango yafashe iya mbere imaze itangiza umushinga RSGBV Responding to Sexual Gender Based Violence ugamije kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina RSGBV yatangiye gukora ku mugaragaro tariki ya 15 z'ukwa 8/12 iza gukora mu karere ka Nyaruguru mu rwego rwo guhangana n'ihohoterwa rishingiye ku gitsina byahagaragaraga imyaka 3 yashize RSGBV ibonye izuba ubicyuye igihe gusa ubudasa mu mirenge 7 yakoreragamo n'akarere ka Nyaruguru muri rusange burigaragaza ibikorwa ntangere kandi bivuga biranguruye nibyo bigaragara ku bagenerwa bikorwa ba RSGBV mu karere ka Nyaruguru mu kugira ko afite ibibazo byihoterwa ku bwinshi kandi vuba RSGBV yatoranyijwe abazwi nka focal point bahugurwa ku kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina no ku burenganzira ku mutungo nka bimwe mu bibazo byagaragaraga byugarije abaturage b'akarere ka Nyaruguru bikanatera ihohoterwa rishingiye ku gitsina aba focal point nyuma yo kugira ubumenyi bw'ibanze bafasha mu kumenyekanisha abahuye n'ihohoterwa bakabagira inama bitewe n'ubwoko bw'ihohoterwa bahuye nabwo mbere na mbere kugira ngo tugire ubumenyi bwo kugira ngo dufashe nk'abantu batabanye neza haba ahantu habaye ihohoterwa twabifashijwemo n'umushinga wa HPA noneho uraduhugura tubwira amoko y'ihohoterwa ubwo noneho natwe turabizingatira aho tumariye kuyamenyera rero twumva ko ari ngombwa kujya natwe iwacu mu miryango duturanye dutuyemo noneho kugira ngo natwe tubigishe ibyo natwe twigishijwe tubandika muri iki gitabo twe tugaragaza yenda ikibazo bafitanye cy'ihohoterwa cy'amakimbirane bagirana twamara kubandika muri iki gitabo amazina yabo bombi n'ikibazo bafitanye icyo ari cyo twarangiza tugashyiraho tukabasaba ko ubwabo bakwifatira umwanzuro ntabwo hari amazina ahantu umwanzuro bagiye bahana bitewe n'ikibazo bari bafitanye kandi nyuma turakomeza tukabasura tukabareba yuko tukabakurikirana tukareba ko cya kibazo bari bafite nyirizina cyakemutse mu guhangana n'ihohoterwa rishingiye ku gitsina kandi RSGBV yahuguye n'abafite aho bahuriye n'ihohoterwa bose mu rwego rwo kunga ubumwe mu guca burundu ihohoterwa rishingiye ku gitsina aha komite zo kurwanya ihohoterwa abunzi polisi n'amatsinda y'abagore barahuguwe maze bafatanya na RSGBV mu kurandura ihohoterwa rishingiye ku gitsina mu karere ka Nyaruguru mu guca burundu ihohoterwa rishingiye ku gitsina RSGBV yifashije abigeze guhura n'iryo hohoterwa yarampohoteraga ngo dukure imibonano mitsina ubwo rero akampohotera njyewe ntabwo dushobora kubikora wampohoteye nta kintu wamureye nta na gito waje wanyweye wasinze wagize ute nta kintu nariye n'abana baraburaye
ubwo rakandaza no kugasozi yanwe yasinze yagize ate ubu yabaratwigishije atugira inama ubu na amahoro pe ubu ntago byoje gusubira umugabo arafasha ibyo mu rugo agahaha akagwa akagabo akandika abana ubu nta kibazo nta kibazo muri club irwanye mu rugo no na nasinze mbeze byose ngubwo nkaza mbikora ni ndanyanga nti yadeze uko ibintu no mugore no tujeri twije ubwo nyine mwagenda mvanga mu nawe gasohoka hanze ko yababaranyije we ahantu hose ariko aho maze kugera muri club yahashite ya ibintu byose ubu musigaye mbitwara uko mbona bigenda mu bwonko bwanjye neza ubu uyu munsi umuntu asuye mu rugo namuhamya by'uko mpagaze neza umutekano umeze neza n'iyi nzu yanjye ubonanga aha yaranyagirwaga nta muntu nari kubwira ngo ngaho wicara hano muri salle abanyuma yo kurisohokamo babumbwiye mu makarab yo kurwanya ihohoterwa maze baba umusemburo w'impinduka nziza mu duce batuyemo aya makarab yifashishije amakinamico imbyino n'indirimbo mu gusakaza ubutumwa bwo kurwanya ihohoterwa no guca burundu ihohoterwa rishingiye ku gitsina ubu mu karere ka Nyaruguru habarizwa club 10 kandi zimaze kugira uruhare rufatika mu kurandura ihohoterwa ndagukarabye nyine nta samune waguze wihangana aya mazi ko dashushyera mugabo yari yashushye nuko batinze kuza aya mazi ntashushye yatanguhanagura yari yashushye nuko uri mugabo urundi rukwete kutarukuramo urundi rukwete se mugabo ariko nawe bizatumarira iki bizatuma teyo bakatuwakigihuguye turirwanye ababyeyi turirwanye aba bahuraga n'ihohoterwa kandi bafashwe gukora ibimina byo kubitsa no kugurizanya bituma bivana mu bukene kubera gukora imishinga mito mito ibafasha kwiteza imbere ibi byatanze umusaruro kuko abataragiraga amatungo bamaze kuba batunze abandi babaye abacuruzi bityo bagira uruhare mu iterambere ry'umuryango wabo umuntu araguza ubundi yarangiza akareba icyacuruzamo atacuruza akagura amatungo cyangwa se atagura amatungo mbese akagura iby'ubuhinzi bwa mbere tugitangira batubwira ati turabaza tubaye makeya ntangirira ku mafaranga 2700 hashize iminsi ubwo ndaguza ndishyura nguramo ihene ndongera amaze kwishyura noneho nguza 15 nanone ndongera nyagura ihene ndongera subiriye ndongera ndishyura noneho nguza 20 uko zibyaye nyine ngenda ngurisha nishyura aya matsinda yabya risekurume nkayigurisha nishyura rya tsinda noneho ubwo amafaranga nyine nkaba ndayashubije ishyura aya mafaranga noneho yamara kubyara nkahita noneho nyabona nkishyurira rimwe ubwo nyine nari narakomeje nkagenda buri wa gatanu wa kabiri mbese bitanu bikabyara nk'icumi ya yandi mbese amwe nkayajyana n'ahariya hepfo muri sako nkayarekeramo ayo nungutse ubwo rero bukeye mbona nko kugira ngo nkomeze ngo nigure nikorere gusa ntagize itungo nguzemo rero iyi ngiyi kuri 21 iyi ngiyi none iyi nayo nayiguze 15 ejo bundi nayo baze kongera kubona ayandi mafaranga muri sako ejo bundi nayakuyemo harimo ibintu nyakuramo kubera turi kubakisha ino nzu uri gutwaza amabuye n'ubungubu ndavuga ati nk'ubungubu nagujije 10,000 kabiri nitujya kwizigama nzabyishyura henda nongere nguze nka 15 nongere ngende ngura ikindi nacyo mbona kimfashije cyane imbere kandi ndakodesha n'imirimo yo guhinga nk'ubu hari ahantu 15 byo gukodesha umurima aho mpinga nari mbayeho nabi kubera ko naburaga ahantu muri sabune nubwo dutera induru n'umugabo umusaba ikintu rimwe na rimwe nkumva ko akinyimye yenda nawe ntacyo afite ariko ubu ngerageza kugira inyange icyo mufasha batoraga abantu babiri b'abagore mu kagari batwereza mu mahugurwa tujya mu mahugurwa mu mahugurwa y'umushinga witwa hashipeya baduhugurira ihuye
badushishikariza kuza gushinga amatsinda. Batubwira cyane ko dushaka abantu bahohotewe, abagore batanywa abana, abakobwa babyariwe iwabo n'abagore baharizwe. Ubu mu itsinda navanyemo amatungo, nyuma n'ikigage navanyemo ibikoresho n'amasaka narikopesha, dusigaye nigurira ngurira n'ibitoki ngapima urwagwa, nkanarangura n'abaguzi n'ibitoki nabo ngapima urwagwa. Umaze kugera mu itsinda naguzemo inka ubirose kimasa nayiragisha umuntu. Mfite n'igishoro nkoresha, abana banjye ntibaburikaye, ntibaburikaramo kandi bagasa neza, ntibagira ikibazo cy'imirire. Bamwe mu bahura n'ihohoterwa rimwe na rimwe biba ngombwa ko bajyanwa kuvurwa. Ibi rero byatumye RSGBV ifatanya n'ibigo nderabuzima mu kurwanya ihohoterwa, maze ihugura abaganga n'abashinzwe barurisha mibare ku bigo nderabuzima 8 byo mu mirenge ikoreramo ndetse n'ibitaro bya Munini. Ibi byafashije cyane mu kumenya abahohotewe bagannye ibitaro ndetse n'ibigo nderabuzima no kubaha ubufasha buboneye. Umunyarwanda yaragize ati igiti kigurwa kikiri gito. RSGBV nayo yahisemo kumenyereza abana inzira yo kurwanya ihohoterwa bakiri bato kugira ngo bazasaze batarayivamo. Aha yakoranye n'ibigo by'amashuri 35 bishinga za clubs z'abanyeshuri zo kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina, bikimakaza n'ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye. Mu gutanga ubufasha ku bahohotewe, RSGBV ku bufatanye n'akarere ka Nyaruguru hubatswe Safe Home mu murenge wa Nyagisozi. Iyi Safe Home irimo icyumba gitangirwamo ubufasha ku bahohotewe, ariko hakabamo n'ibyumba byagenewe abacumbikirwa mu rwego rwo kwirinda ko hasibangamo ibimenyetso. Iyi santere ni santere yo gukora iki? Ni santere yo gufasha umuntu wahuye n'ihohoterwa, uwo ari we wese, yaba umugore cyangwa se umugabo. Ubujyanama umuntu waje ayigana afite ikibazo cy'ihohoterwa rishingiye ku gitsina, akaberamo kuyobora uwahohotewe ku nzego zigomba kumuha ubufasha bukwiye kandi ku gihe, muri ya gahunda yo kugira ngo ibimenyetso bitazazimangatana uwamuhohoteye akabura. Iyi nzu, iyi santere ikaba ifite n'amacumbi yagenewe umuntu, kuko bigaragaye ko afite ikibazo cyo kuba yakurikiranwa n'uwamuhohoteye muri gahunda yo kugira ngo ibimenyetso bishobora kumufata bivanwe. Abatari bake bamaze kuganira Safe Home kandi bemeza ko bahawe ubufasha buboneye. Aje kwifatanya gushaka ubufasha kuko nari nayoberanywe n'umugabo nyine ngo bangire, bantandukanye n'umugabo. Njya kubaza bwa mbere nyine nagiye mu buyobozi bunkuriye bwa mbere bwo hasi, maze kubujyamo kungira inama y'uko nagomba kuza hano, bakangira inama y'uko bajya kuntandukanya n'umugabo. Nari nagiye kugisha inama ubuyobozi bunyegereye bunyereza kuri kino kigo. Kino kigo nje kiranyaki banyakiriye neza, ikibazo cyanjye cyaratambutse, ntegereje igisubizo cyacyo bazanyoherereza. Nangire nka hari nka bagenzi banjye bakunda ku hano bagiriye inama ukuntu babafasha, bakabafasha nyine muri ibibazo nyine ukuntu bagenzi banjye nange barabimbwiye ukuntu babafasha. Nahabaye icyumweru hano baranyakiriye cyane, bamaga ibyo kugira bamo naho ndara nibyo niyorosa z'amatandaraho n'igikoma cyo kunywa, mbega nta kibazo nagize. Safe Home imaze kwakira abatari bake. Ibi bigaragaza ko abaturage bahura n'ihohoterwa iyi nzu yababereye igisubizo, kuko mbere hari nubwo batamenyekanaga kandi byababayeho. Iki kigo kuva cyatangira kimaze umwaka, kimaze kwakira abantu 238. Usanga harimo imibare minini cyane n'iy'abagore bafite ihohoterwa rishingiye ku mubiri, gukubitwa, hakabamo n'undi mubare munini nanone w'abo bagore bafite ikibazo cy'imitungo. Aho usanga ari nawe twakira bano bantu, bano badamu bashyitse neza, divorce, ntibananiranywe n'abagabo. Harimo bano bagore bakene bafite ibibazo by'ubujyanama nanone ku bijyanye n'ihohoterwa rishingiye ku mitekerereze. Dukurikije ubona kino kigo gishingwa ibyo ari byose byaranarenze, kuko dufite ayo mazu uko ari 7 mu mirenge 7 kurusha ikoreramo. Ubundi twakagombye kuba twarakiriyemo abantu 43 bafite ibibazo by'ihohoterwa, ariko noneho iyi nzu ni inzu imwe iri mu murenge umwe dukoreramo. Ubu tumaze kugera mu bantu 238, ndumva ko byanikubye nk'inshuro zigerenze 6.
kuba hari imiryango cy'abana bitemewe n'amategeko ni kimwe mu byongera ihohoterwa rishingiye ku gitsina. RSGB mu guca Burundi ihohoterwa rishingiye ku gitsina yahisemo kwigisha imiryango ibana itarasezeranye maze irasezerana byemewe n'amategeko. Maze kumva icyo amategeko asaba, musubiremo. Maze kumva icyo amategeko asaba. Abashakanye nta gahato. Abashakanye nta gahato. Ibi ngo bizafasha abasezeranye kugira uburenganzira bungana, maze amakimbirane kenshi ashingiye ku mitungo yabaga muri iyi miryango agende nka nyomberi. Urugo ruhije ruganisha ku iterambere ry'umuryango, biganisha ku mahoro y'umuryango, biganisha ku kubaka igihugu duhereye aho dutuye hafi yacu, kandi turwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina rishobora kuba mu ngo zacu. Kwitabira ibikorwa binini binini byateguwe n'akarere cyangwa n'abafatanyabikorwa byagiye bituma RSGBV imenyekanisha cyane ibyo ikora mu kurwanya ihohoterwa, ndetse bibera benshi inzira yo kubimenya no kugira uruhare rufatika mu kurwanya ihohoterwa. Aha twavuga nko kwitabira imurikabikorwa ry'akarere ndetse n'inama zihuza abafatanyabikorwa mu rwego rw'akarere. Kugira ngo ibikorwa bya RSGBV bizakomeze gushinga imizi yewe naho izaba itagihari, RSGBV yahisemo gukorana bya hafi n'inama y'igihugu y'abagore. Ibi bizafasha mu gukumira no guca ihohoterwa rishingiye ku gitsina burundu. Gahunda tubafitiye nk'uko mwabyumvise tugaragaza imihigo twagezeho n'iyo duteganya, turashaka gufasha amatsinda kuko bari bose abenshi bashoboka bari mu matsinda. Turashaka kubasanga muri aya matsinda arimo tukabafasha bakazamuka bakajya mu makoperative. Iyo turi kubafasha nibwo tushaka n'abantu babahugura muri gahunda zitandukanye mu mishinga itandukanye. Hanyuma dufatanije na gahunda nshya ya Leta iriho yitwa NEPU, niyo gufasha abaturage gukora imishinga ibyara inyungu. Abakoranye na RSGBV bemeza ko babonye imbaraga zikomeye zizafasha mu guhangana n'ihohoterwa aho batuye, ngo ku bwabo bizeye gukomerezaho RSGBV yari igeze. Imibare yaragabanutse abantu kubera ko dutanga ibiganiro no mu nama n'abagize ibibazo bagerageza kubikemura mu bwumvikane, ko tubashishikariza cyane kubana mu bworoherane. Ntabwo navuga yenda ngo bagume hano iwacu gusa, hano iwacu byaroroshye nubwo bitakemutse ijana ku ijana. Iyi myumvire twe tugezeho turifuza yuko bakwimuka yenda bakajya n'ahandi, bagasiga natwe dukora kubera ko ubwo twaba dusigaye mu mwanya wabo nta kibazo. Intambwe yatewe irashimishije kandi abagize ubumenyi ni benshi, ku buryo nta gushidikanya ko ihohoterwa rizakomeza kugabanuka umunsi ku wundi. Mu bigaragara twebwe yenda nk'ubuyobozi bw'akarere icyo twakomeza gukurikirana ni ibi navuga by'ibikorwa bigaragara bifatika nk'aya maklabu, tukaba twakomeza kuyakurikirana ko akomeza gukora. Ni ibikorwa bijyanye n'izi nzu za safe home, ariko igikomeye numva gikomeye tugomba no kwishimira ni bwa butumwa niyami bizahindura matwara ku myitwarire ku mitekerereze isigaye aho mwanyuze no mu myaka 10 cyangwa 15 ndetse no mu myaka 30. Numva rero igikomeye ari iyi mbuto yabibwe. Imyaka itatu irashize nta shiti kuko cyakigamijwe hashyirwaho RSGBV cyagezweho nk'uko umusaruro ugaragarira buri wese. Gusa intambwe iracyari ndende, ariko umusingi mwiza waraciwe kandi utanga icyizere cyo kurandura burundu ihohoterwa rishingiye ku gitsina. Thank you.